tuzahora iteka tubibuka mu byukuri rero nkuko warubivuze unsanze Kanombe nandi kumwe na Mbonyi Israel hariya twari turi mu gikorwa nuko we tutabibonye nabonye umwana anze ko tubishutinga kuko nagiye kubishutinga urambwira we ntabwo tubishaka tubaza kuganira ku ruhande no kubera iki igikorwa ni ukuvuga ngo impamvu twanze ko bishutinga buriya buriya nanjye ndi umuntu w'Imana natoranyije cyangwa se nahisemo kujyana na Mbonyi Israel kuko buriya nanjye ndi umuntu ukunda indirimbo ze kandi mu by'ukuri ahumuriza imitima ya benshi ni umuntu iyo wumvise indirimbo ze niyo icyizere cyaba cyabuze kiragaruka mu by'ukuri niyo mpamvu namuhisemo ko icyo gikorwa nzagikorana nawe ariko natwe twari dufite abandi bavandimwe bacu babaga hano mu Rwanda bya kuko gye buriya papa ahunga yahunze muri 59 ariko ahunga ava igitarama igitarama buriya niho nkomoka kavukira ngo ndi n'igitarama nkomoka yange ni igitarama babwa mama hakaba inyanza ya nanjye ngusuza wowe udukurikiye twizere ko ukomeze kugera kwihangana muri bihe bitoroshye turimo twibuka abacu baze Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 nk'uko mubizi ibiganiro turimo kugenda dukora muri iyi minsi ni ibiganiro bigaruka ku kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 nk'uko mubona imbere ni super manager hari ikiganiro mu minsi ishize twakoze tubabwira ko tuzaza gukora n'ikiganiro kijyanye no kwibuka kuganiriza urubyiruko nk'umustari nk'umuntu ufite ijwi ryakumvikana kuri rubanda cyangwa rubanda nyamwinshi bakabasha kumwumva araza no kutuganiriza byinshi cyane wenda tutari tumuziho ese wenda Jenoside yabaye super manager ari he ubuzima icyo gihe byose aragenda bitubwira ariko turetse n'ibyo ahantu musanze hano I Kanombe ahagararanye n'umugabo witwa Israel Mbonyi mwese muramuzi ni umwe mu bahanzi dufite mu Rwanda muri gospel bakomeye cyane hari igikorwa bari barimo ni igikorwa navuga ko cyantunguye cyane kuko niba ari igikorwa bakoze ntibirirwe bahamagara itangazamakuru ni igikorwa umva ko kivuye ku mutima kitari igikorwa cyo kujya wenda nko ku gushyira hanze cyane kuko wabonaga ko arimo kugenda baganiriza urubyiruko turaza kugenda nabyo tubiganiraho atubwire se cyateguye gute ninde wagitekereje yaba we cyangwa se Israel Mbonyi byose nibyo tugiye kuganira muri kino kiganiro nta kindi musabwa no gukora subscribe like share ndetse na comment yene twa big man tugiye gutangira tukwakira bro kandi nkomeza kukwihanganisha muri ibintu bihe turimo twibuka abacu big man urakoze cyane irango nkuko warubivuze abanza gusuhuza adukurikiye bose ariko tunakomeza kwihangana turabibuka twiyubaka mu kwiyubaka rero ni ngombwa tujye dutanga ibiganiro nk'ibi ngibi kuko ni ibiganiro biba binakubiyemo amasomo yo kwiyubaka ndetse no kuzirikana abacu twabuze kandi tuzahora iteka tubibuka mu byukuri rero nkuko warubivuze unsanze Kanombe nandi kumwe na Mbonyi Israel hariya twari turi mu gikorwa nuko we tutabibonye nabonye umwana anze ko tubishutinga kuko nagiye kubishutinga urambwira we ntabwo tubishaka tubaza kuganira ku ruhande no kubera iki igikorwa ni ukuvuga ngo impamvu twanze ko bishutinga buriya nanjye ndi umuntu w'Imana kandi Imana ntinemera ko niba ukoze igikorwa cyiza ukuboko ngo kw'iburyo nigutanga uko bimoso ntikubimenye rero buriya twari tuvuye gusura abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 natoranyije cyangwa se nahisemo kujyana na Mbonyi Israel kuko buriya nanjye ndi umuntu ukunda indirimbo ze kandi mu by'ukuri ahumuriza imitima ya benshi ni umuntu iyo wumvise indirimbo ze niyo icyizere cyaba cyabuze kiragaruka mu byukuri niyo mpamvu namuhisemo ko icyo gikorwa nzagikorana nawe hanyuma rero icyo warumbajije igitekerezo cyavuye kuki mu gitekerezo cyavuye kuko ntabwo twaba turi abastari nanone tudafite icyo
dutanga mu buryo bw'imwibakire y'igihugu cyacu. Buri muntu wese buriya ukunda igihugu cye agaragaza n'uruhare rwe mu kubaka igihugu. Muri ibi bihe turimo rero bitwibutsa abavandimwe bacu twabuze, tugomba nanone kugaragara mu bikorwa bijyanye no kwiyubaka, kuko niba nkuko tuvuga ngo twibuka ariko twiyubaka, tugomba kwibuka abacu tukabazirikana ariko tukaniyubaka, ntidugaheranwe nanone n'iki n'agahinda, tuheranwe n'agahinda, tugume muri ako kababaro. Ngire ngo ntibyari byoroshye. Turashimira Leta y'Ubumwe bwacu yagaruye icyizere mu Banyarwanda, icyizere cyane cyane ku bw'umwihariko mu bavandimwe bacu babuze ababo natwe turimo, ko cyane cyane ndavuga babandi fizika, umuntu ukubwira ati banyiciye abana, banyiciye akakubwira ati wenda nabuze abana barindwi, ati nabuze umugabo wanjye mureba, nabuze umudamu wanjye mureba. Ariko mu by'ukuri turashimira Leta yacu, Leta y'Ubumwe, ko yagerageje guhumuriza ikanagarura icyizere, n'umuntu akongera akagira imibereho, akabona ko buriya hari igihe muri biriya bihe n'umuntu yumvaga atazongera mbese nko gutekereza neza cyangwa kuba yakotekereza kuba yakwikorera igikorwa cy'iterambere, no kuba yaseka ngo ibyishaha, no kuba yaseka no kuvuga ati ejo bizaba bimeze bite. Ariko ibyo byose turashimira Leta yacu ko yabikoze kandi ikabitunganya, kandi ikabikinarushaho kubitunganya, kuko niyo mpamvu rero n'aba twabuze tuzahora iteka tubibuka kandi tubaha icyubahiro bakwiriye, kandi ntibizongera ukundi. Kiriya gitekerezo ni wowe wakigize, ni Israel Mbonyi wakigize? Oya, kiriya gitekerezo twari duhuye tugenda tuganira, kuko buriya ni n'umuturanyi wanjye, turaturanye. Hanyuma tukiganiraho twese kizira rimwe. Ubwo rero urumva abantu nkatwe n'ubundi dufite icyo tumininga cyangwa icyo tusobanuye kuri sosiyete, kuko turi abantu babakurikirwa n'abantu batari bake, twumvishije twafatanya kugira ngo tugire igitekerezo cyo twagira icyo dukorera bavandimwe bacu muri ibi bihe bikomeye. Twibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ugeze kuri set, ibyo wateguye byose wabiteguye biri ku murongo, ugeze umaze kubasura uriye, wiyumvishe gute mu mutima wa super manager, wiyumvishe gute? Kuko ni ubwa mbere tuganiriye mbona umeze ukuntu pe cyane, bigaragarira n'umuntu wese n'umuntu dukurikiranye ari kubibona cyangwa se arimo no kubyumva, wiyumvishe gute? Nk'uko mbajije, iteka iyo ugiye guhura n'umuntu wafite ibikomere, ugomba kwakira situasiyo, ugomba kuba wamusangamo. Ariko ndashimira Imana ko twanaganiriye, wabibonye. Ariko ntago turimo urabona ko uko byari bimeze cyangwa se uko umuntu aba bitekereza bitewe n'amateka abantu baba barabonye rayivu, kuko nk'uko wari uvuze nkanjye Jenoside yabaye ntari mu Rwanda. Jenoside yari yabaye ndi mu gihugu kindi, ababyeyi banjye bari barahungiyemo kubera ibibazo nyine bya politiki bi byaranze igihugu cyacu, urabizi. Ariko natwe twari dufite abandi bavandimwe bacu babaga hano mu Rwanda, kuko jye buriya papa ahunga yahunze muri 59, ariko ahunga ava Igitarama. Igitarama buriya niho nkomoka, kavukira wundi ni Igitarama. Nkomoka yanjye ni Igitarama, babo mama hakaba Inyanza. Ariko ubwo urumva hari abandi bavandimwe bo ku ruhande rwo ku mpande zombi, nabo twaje duhunguka tugiye kuhareba dusanga barabishe. Ibyo byose rero ni bya bikomere byo kugira nyamateka mabi nkubwiye mabi y'igihugu yagiye abanyarwanda duhura nayo. Rero nk'uko warumbajije ngiye niyumvishije nyine ko ngomba kwifatanya nabo, kuko warumbajije uti wiyumvishije ute, ngomba kwifatanya nabo kuko iki ni igihe kiba kitari cyiza twibuka abacu. Ariko turashimira Imana ko ndongera kubivuga,
nkuko umukuru w'igihugu yabitubwiye ko ibyabaye bitazasubira kandi natwe turabibonesha amaso kuko u Rwanda rwari yubatse rwubakiye ku bumwe ubu amacakubiri yarashize ubu harubaka u Rwanda rw'abana b'abanyarwanda kandi bamwe batakirebana ngo uyu n'ubwoko ubu ngo yarasatya ngo uyu ni mugufi ngo uyu ni muremure bya bintu by'amoko twari twaratewemo cyangwa za propaganda z'amacakubiri twari twaratewemo na leta mbi zararangiye ubu ni leta y'ubumwe iriho kandi abanyarwanda turi bamwe. Super manager hari ikibazo njye mbona umugabo witwa Kasuku n'ubaje ubundi wakoze post aravuga ngo ba social media influencer dusanzwe tuzi ko musanzwe mu postinga buri kanya mukora ibiganiro cyane kuki tugera mu gihe cyo kwibuka bamwe tukababura mbijyanirana n'urubyiruko cyangwa reka mpere nko ku muhanzi cyangwa ku mustari ku ruhande rwawe wumva yagakwiriye kwitwara gute muri kino gihe tuba turimo twibuka abacu baze genocide yakorewe abatutsi mu 1994 umustari agakwiye ubundi kuba meza ati nibyo koko nkuko mbajije umustari ni umuntu ubukurikirwa n'abantu ni umuntu ufite nkuko aruvuze influence cyangwa se influence hafite icyo wavuze muri societe mu gihe rero cyo gikomeye nk'iki nabo bakwiriye kugaragara cyane cyane ko bakwiriye kujya mu mujyi umwe n'uw'igihugu kirimo ni ukuvuga ngo abatabikora rero ni amakosa niba ari umuhanzi bakwiriye no kuririmba indirimbo zihumuriza bakwiriye no kuririmba indirimbo zimininga ko tugomba kwibuka hari n'abavuza kuvuga bati Superman ajya ko wenda nawe uri umuhanzi ko indirimbo yawe utarayikora ntago wenda nahita mvuga ngo kakanya ngo nyiririmbira aha ariko nanjye narayikompoje ariko iranditse ishobora no kuyisohora ejo biterwa n'uko nanone urabizi nkunda gukorera mu mastudio abameze neza kugira ngo indirimbo isoke n'umuntu ayumva ko ifite umwimerere bityo rero nagira ngo nkubwire ngo mushishikarizeho n'abandi kuko none ahangaha niba abanyamahanga bapostinga bakaduha ihumure abanyarwanda nitwebwe twakabaye tubikora mbere yabo kuko none urajya kubona ukabona nko kuri Twitter ya Perezida Bongo muri Gabo yapostinze ukabona Arsenal nyine bose baraduhumuriza bati ibi ni ibihe bikomeye u Rwanda rwahuye n'ikibazo gikomeye mu mateka ndibaza ko ni ibintu bitazigera byibagirana ndakubwira ko genocide yakorewe abatutsi nyika kari yakoranywe ubugome bukabije kuko niba umuvandimwe wawe mukanye mumoze mbonaga poste ngo umubyeyi umwe yari umuhutu undi ari umutu umumama yari umutu umuhutu umugabo ari umututsi ariko uwo mumama niwe wagiye atanga abana b'icyenda bose avuga ati mubice n'umugabo paka bamugezeho baramwica urakoze cyane ibyo byose nabikubwiye bira ni ibintu bigaragaza ko buriya bwicanyi ya genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane yari planned cyangwa se yarateguwe ntabwo ari ibintu kuko ntabwo ushobora kumbwira ngo ikintu gishobora kuba umunsi umwe kigakwira igihugu cyose ni ukuvuga ngo ni ibintu byari byarateguwe bishyirwa muri pipeline ariko kubera Uwiteka Nyagasani Imana tuzanira abantu cyangwa se tuzanira abacunguzi baza kuducungura ngabo zarapiye zihagarika ubwicanyi ntabwo byari byoroshye ntabwo byari byoroshye kuko kugira ngo uhangane n'umuntu witeguye ibintu utabizi kuko abantu baragiye bategura kuzamaraho umuntu wese witwa ngo ni umututsi ngire ngo ibyo urabizi ntabwo ari kuko no muri speech yo kwikira speech zagiye zivugwa iki urabyumva ugenda ubyumva ariko ndashimira Imana ko nkuko umukuru w'igihugu cyacu yatubwiye ati u Rwanda rwageza kubera inzira eshatu twahisemo atari ku inzira ya mbere ya byose ni ubumwe ndashimira Imana ko ingabo zarapiye zaje zifite gahunda yo kuvuga ngo nta mututsi nta muhutu nta mutwa iki gihugu ni icya buri munyarwanda wese kandi agomba kungana n'undi naho kureba umuntu wenda bakavuga ngo nguriya afite imisaya migufi ngo afite miremire ngo ubu ni umututsi bagakata ibyo ngibyo ni za ideoloji za leta mbi yari yarabigishije ariko turashimira Imana ko ubu izo ideoloji zimaze gushira mu banyarwanda nabo zisigayemo ndibaza ko ni iminsi bazagenda bahinduka buhoro bazagenda bahinduka buhoro buhoro n'abazinangira nabo
ntacyo bazahindura bazarinda bapfana iyo mitima mibi ariko cyangwa se bazarinda bajyana niyo mitima mibi ariko ntacyo bazahindura kuko abana b'abanyarwanda ubu ngubu bavuka guhera 1994 u Rwanda rubohowe baravukana ubumwe baravukana gukundana baravukana kubaka igihugu bashingiye kuri fondasiyo y'ubumwe baravukana kutarebana ngo uyu nuwi cyangwa uyu nuwa kibuye uyu nuwa gisenyu no mu mutara ibyo ngibyo byararangiye so u Rwanda ni ubumwe unity kandi turabibona mu buzi turabibona aho turi turabibona mu biganiro turabibona mu ngabo turabibona mu mashuri nta utsinda ngo bamubuze kwiga ngo wowe nguvuka cyangwa ugu cyangwa se nguvuka Musanze cyangwa se uvuka ku Gisenyi ibyo ngibyo byari bya kera indangamuntu zibazanditseho umunyarwanda biriya rero nicyo nagira ngo nkubwire ngo mu byukuri dukwire gushimira ko leta yacu gahunda yazanye leta y'ubumwe kuko yarazimplementinze kuko hari ukuvuga hari no gukora ariko byose yarabigaragaje kandi turayishimira tubikwiye ku mutima Super manager akakanya nyuma y'imyaka 20 umwana ufite imyaka 15 azaba afite imyaka 35 icyo gihe urumva kazaba ari umugabo kwiriye gukorera igihugu cyo kwiriye kurinda ubusugire bw'igihugu urubyiruko rukwiriye kwitwara gute cyangwa niki cyabaho kuko ejo bundi hari umumama twaganiriye mutoyi afite umwana muto ufite imyaka nk'itatu arangije abaza ngo mama warumbwaye se mama kuko nabonye ngo abantu bose bapostinze umuriro habaye iki mu gihugu already nta yarataramuganize ko mama yahise ambwira ati umwana yari afite imyaka ingahe afite imyaka nk'itatu gutyo yahise ambwira ngo mu gitondo tugiye kuhita tujya ku rwibutso tujyane indabyo bamusobanurire nanjye musobanurire iri kosa ntago rizongera kubaho kuba umwana ntarigeze muganiriza so niki urubyiruko tukwiriye gukora cyangwa se niki dukwiriye gukora kugira ngo mu myaka 20 iri imbere igihugu kizabe cyarabaye paradizo nkuko tubyifuza cyangwa nkuko tuba tugitekereza ya ngire ngo hari gahunda ya ndi umunyarwanda gahunda igihugu cyacu kirayitwigisha kandi igihugu cyacu kidusobanurira ko habayeho kurebana cyangwa se habayeho amacakubiri muri iki gihugu kubera imiyoborere mibi muri imiyoborere ibaye mibi abayoborwa nabo barayoba nyuma yaho ingabo za RPF zibohoreje igihugu zazanye government leta y'ubumwe rero yashingiye ku kintu cyitwa ubumwe rero hari nk'uko nari nabikubwiye abantu baba bakuze bo bagifite za ideoloji ziri zabubatsemo mu mitima cyangwa se zamaze kubajyamo niyo wahindura buriya kubaka umwana biroroha birashoboka ariko kubaka umuntu mukuru umaze kurenza imyaka 40 nibyo wamubwira rimwe na rimwe kugira ngo ahinduke babaho ariko ni bake ngire ngo ujya wumva n'abajya baguyo ngiyo bara nabanje kubwirwa batari kose mwaje tugafatanya kubaka igihugu nyuma akanga kinangira ugasanga arizize kuko buriya no mu kinyarwanda baravuga ngo wanga heza habi abamuhamagara rero ubumwe nicyo niyo fondasiyo ubumwe niyo fondasiyo yo kugira ngo urubyiruko rwacu cyangwa se abana mu Rwanda bazakomeze ndibaza ko harabagifite program I mean harabagifite amagambo babwirwa n'ababyeyi babo ariko nagira ngo nabo ntibakabumve igihe ubwirwa n'umubyeyi amacakubiri bintu by'amacakubiri n'ibyo byatumye abanyarwanda bata nkuko wahoze ubivuga batumvikana kandi bavindimwe ukabona umuntu aturanye n'undi agafata umuhora akajya gutema mugenzi we cyangwa ukagira urucyukana tema umuhinzi utazi nuko nibya politiki nuko bigenda cyangwa ukagira urucyo ugasanga umuntu yiragiriye inka yuka ntazi na siyasa ntazi nibya politiki niyo bigana ariko kubera ideoloji cyangwa se imiyoborere cyangwa se amabwiriza babwirwaga cyangwa bahabwaga n'ubuyobozi bubi bwariho kuko n'ubuyobozi bubi kuko ubuyobozi bubwira abantu ngo muzica abandi kose urabyumva kuko ndibaza ni ibintu na n'ubu ntajya niyumvisha nanjye kuno umuntu afata umuntu w'umukecuru cyangwa w'umusaza akamwica umukecuru w'imyaka 80 azakurwanya umusaza w'imyaka 90 azakurwanya uruhinja rutamenye n'icyaramwe urabyumva ariko nawe ariko biza kuri
bya bintu byarateguwe birigishwa abantu barategurwa bashyirwa rede kugira ngo bazabikore ariko byose biturutse kuki ku kintu cyitwa imiyoborere mibi rero nicyo nagira ngo nkubwire ngo kuko byahindutse ubu ngubu abanyarwanda babaye umwe turashimira Imana njya nkunda kubivuga ko nyagasani Imana niyo buriya inkunga ikomeye ngabo zarapiye zabonaga zayikuraga ku Mana kuko iyo ziza zifite gahunda zivuga ziti tuzabohora igihugu nitumara kubohora igihugu abo bitwa ngo barica natwe tubahore abavandimwe babo tubice natwe ntabwo Imana yagomba gushyigikira umugambi kuko abagura umugambi mubisha ariko ndibaza ko niba ukurikira ujye ukurikira hari n'ijambo mukuru w'igihugu cyacu Perezida wa Repubulika yavuze abwira ingabo mu minsi ya mbere zitangiye urugamba arazibwira ati mugomba gutandukana n'abo turwana nabo kuko nidukora nk'ibyo abo turwana nabo bakora ntago natwe tuzaba tuje kubaka igihugu kuko niba abo turwana nabo bica basahura bahohotera natwe tukaza tubikora ubwo ntago tuzaba tuvuze ngo tuje kubaka ntago tuzaba dutandukaniye nabo rero Imana buriya iteka ishyigikira ibyiza Imana iteka ibiri kumwe n'ukora ibyiza Imana niyo mpamvu yashyigikiye kuko ntago byari byoroshye kugira ngo ukureho leta yari iyobowe kandi ifite abantu bakomeye baba bayitera inkunga ifite umuturanyi wabo mu mbutu afite igihugu cyuzuye zahaba akomeye afite mitera hariya mu Bufaransa kandi abo bahangana nabo barababona ko ari abantu badafite ubashyigikiye usibye ubumwe bwabo gusa ibikoresho n'ibike ariko kubera Uwiteka na gahunda nziza buriya abasenga bajya bavuga ngo inzira z'Uwiteka ngo zingana n'imyenge ya supanete Imana rero yafashije RPA bahagarika ubwicanyi genocide yakorewe abatutsi barayihagarika kuko ntibyari byoroshye ariko abo twasigaranye irana baranabegera barabahumuriza baba hafi babumvisha ko ibyabaye bitazasubira kandi batagomba kwiheba ngo baherenwe n'agahinda ahubwo bagomba kwigira icyizere n'abejo nejo bundi bakagira uruhare mu kubaka igihugu ndetse bakanibeshaho bagatera imbere hari abana icyo gihe basigaye barakomeye hari abari icyo gihe batameze ukuntu bafite amazu yabo bafite amamodoka bafite abana babo barize ariko ibyo byose ni ukubera gahunda cyangwa se imigambi myiza y'ubuyobozi bwarapiye ubuyobozi ubuyobozi bwa leta y'ubumwe yacu yazanye kuko ingabo zacu zarapiye zaravuga ziti turashaka ubumwe mu banyarwanda kandi koko biragaragara ngiye narakubwiye ngo nta mwana utsinda ngo bamubwire baturava ku Gisenyi ntago ugomba kujya muri secondaire ujyamo no mu Mutara wari wabyumva ibyo rero nibyo ya leta yariho yakoragayo amacakubiri rero ahembera iki ahembera abantu bamwe bigishwa ko ngo uyu ngo gusura cyangwa uyu ni umututsi ngo uyu ni muremure ngo yafite ateye cyangwa yafite ariko ibyo ngibyo byo byararangiye amacakubiri yararangiye amacakubiri yararangiye mu Rwanda nta macakubiri tukigira uzabirebere mu hose mu maofisi abantu barimo mu gisirikare abantu barimo barumva mu gipolisi muri force muri hose hose mu mashuri witi biriya rero nakubwiye ngo turabishimira Imana kandi turabishimira ko mu byukuri amacakubiri yagumaho ntago twari bube twubaka igihugu gishingiye ku bumwe ariko ubumwe leta y'ubumwe koko yaraje ba leta y'ubumwe ibanza kubikora inakwibanza kubivuga irangije inabishyira mu ngiro ndibaza ko kubw'umwe ariko ndashimira rwose ngabo zarapiye ndashimira umukuru w'igihugu cyacu afande kabisa number 1 nawe yakoze ibintu bikomeye cyane kuko niyo niyaza kuba ari umuntu udakunda igihugu ku mutima we ntazaza yirizo cyangwa z'Ubufaransa bwari bunamuhe na ruswa bakamubwira bati wowe ariko wabyihore ibundi warwanira iki kuzabaho neza n'umuryango wawe vaho ariko yaravuze ati wapi kuko nawe bitekereze buriya nanjye nyabitekereze bari bunamuhe na mbako raputing bakamubwira bati ariko se niba ari turaguha ariko wigireyo abo bantu barwanira bitwa ngo nabavandimwe ariko yaravuga ati oya ndashaka ko ariko yaravuga ati no ndashaka ko buri muntu wese witwa umunyarwanda angana n'undi iki gihugu ntihagire umunyarwanda utakigiraho uburenganzira nabo ngabo nakubwiye ngo bakoze genocide hano mu Rwanda bafite abavandimwe baba
ari abo bona bafunzwe bakatiwe ari nabo biruka nk'abahishwa n'amahanga burya bafite bene waba kandi ntabwo bibaziza baba ariho babana babo bariga bariga abana babo bariga bari mu office baragira urumva ibyo rero niyo nicyo mpamvu iyi ni leta y'ubumwe iyi ni leta y'ubumwe abantu babimenye ndihanganisha mu byukuri mbikuye ku mutima abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 ariko ni muhumure kuko leta yacu ni leta ni leta yabazaniye icyo bita kwiyizera kwigirira icyizere kandi ukumva kwejo kandi barabibonye na ku myaka 28 ishize barabibonye ko ntago ari iby'amagambo ntago ari mu byukuri ndashimira ko nabo turi kumwe impamvu ngo turi kumwe nkanjye sinabonye jenoside usibye kuyibona mu mafilimi nge nari hanze nari urumva icyo gihe urumva ko ibyabaye byose abavandimwe bacu batotezwa bicwa bacunaguzwa ariko nta guhora kwabayeho kandi uranabibona nakubwiye ngo uzajye mu biro uzajye hose uzajye no muri itangazamakuru turimo turasangira nta wukubwira ngo wowe nguri murebure ngo wowe nguri mugufi kuko iyo ni gahunda yaje gahunda yitwa ngo ubumwe ndi umunyarwanda buri munyarwanda angana n'undi niyo mpamvu iki gihugu cyubakiye ku bumwe kandi iyo muri bamwe ntimwicana iyo muri bamwe nta vangura bwoko rihaba ariko nabikubwiye ngo ndihanganisha cyane biriya byabayeho kubera gahunda mbi ya yimplementingwaga cyangwa se yigishwaga na leta yari iriho icyo gihe leta mbi kuko ni leta higishaga imigambi mibi of course kukubwira abantu ngo nimutegure imihoro muzatema abantu kwigisha umuntu ngo nkaba kwigishije umuntu gukora kwiteza imbere kwivana mu bukene kujijuka ahubwo ukamubwira ngo tegura umuhoro urutyaze uzatema abantu ibyo rero mu by'ukuri muri iki gihe turimo gusanda komeza kwihanganisha abantu muri ya nayo masomo nandimo gutanga hariya ndi kumwe n'uriya mugenzi wanjye uriya Ezra Nimbonyi niyo masomo twatangaga na gura urubyiruko n'abandi twaganiriye nabo ariko ntago bizasubira imana ntishobora kubyemera kuko nakubwiye ngo imana buri umuterankunga mukuru wa mbere watumye RPA itsinda urugamba yari uriho ni imana kuko imana yavuga itaba abantu bagamije bafite icyo igikorwa cyiza icyo baharanira kiragaragara ariko iyo baza bavuga bati turashaka natwe watwiciye mwene wacu kuza natwe tukica tukafunga tukarimbura ubwo se ibyo nabo ntabwo byari bube kubaka twari buho zajye duhora mu muri ntuza pakistani na ntuza na oya abanyayisraeli na ntuza na afuganistani ntujye ubibona za pakistani ngo abantu ngo umwe ngo nzamwishyura ngo umuryango ngo uriya ngo tuzawuhora ariko ibyo byarashize ndashimira mbikuye ku mutima ingabo za RPA zabohoje igihugu ndanahumuriza cyane kandi turi kumwe n'abavandimwe bacu barokotse jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 ariko kubwa umwihariko ndashimira fande namba wani perezidenti wacu kuko nabikubwiye nk'umuntu wari uyoboye ruriya rugamba ujye ubitekereza n'abantu babitekereza niyo abazungu bashaka cyangwa abamumbutabo cyangwa abandi bari mu koraputingi bari mu muheruswa wabivuyemo kuzabaho neza n'umuryango wawe niyo mpamvu n'iki gihugu buriya mu byo cyanga cyane cyangwa ruswa kuko nawe nabikubwiye ndamya neza ko si wenda sinari kumwe nabo ariko ndamya neza ko hari n'abamwaprokingaga bakamubwira bati ariko se tuguha akantu ariko ibi ubivemo ariko kubera umuntu ukunda igihugu cye riri patriotic yaravuze ati eva neva muri rwa rubyiruko ndi kugarukaho iyo witabiriye ibiganiro byinshi usanga urubyiruko umubare atari mwinshi cyane ndavuga urubyiruko ruri hagati y'imyaka tuvuge nka 15 kuzamuka wenda kugera kuri 25 nk'umuntu ikiganiro kiri kubera kuvaho mu rugo ugera hano ikiganiro kiri bubere ntabwo uri butege no kugenda n'amaguru ukahita uhagera kumva araryamye tu genda aryamye ntabwo ndi bujye mu kiganiro ibyo urumva byo kitaba ari ikibazo nyuma ya ya myaka n'ubundi kitazakomeza ugasanga n'ubundi ibiganiro kubyitabira biranze amaze kuba umugabo cyangwa umusore ni inyigisho zisabwa aho ngaho
abantu bagasobanurirwa cyane cyane urubyiruko nk'uko ari ubivuze abana bakiri bato agaciro k'ibi biganiro ariko simvuga ngo buri wese utabyitabira abayapfobeje jenoside cyangwa se abaya mu by'ukuri hari n'abata nyine urabizi nk'aba bana b'iki gihe babumva ati akajya mu by'ugistari cyangwa se mu bintu byakabatako sibyo nawe urabiza amaraso y'igisore cyangwa se amaraso yakanje ntagiragera akumva ibyo biganaho ata cyo nibyo abasaza mwana cyangwa se nibyo ariko mu by'ukuri ni inyigisho zigomba kwigishwa bakasobanurira urubyiruko bagasobanurira abana cyangwa se abantu bakibyiruka ko birabigana ari ingira kamara kuko ari byo igihugu gishingiraho kugira ngo ibi byabaye bitazasubira kandi bagasobanurirwa ibyabaye kandi bagasobanurwa n'amasomo yo kwirinda cyangwa se kurwanya amacakubiri burundu na burundu kandi muri biriya biganiro niho ayo masomo atangirwa niyo mpamvu rero waruvuze uti bariya ntago nahita mvuga ngo bari abana babasuzuguya hari rimwe na rimwe n'ababata mbese urumva kubera amaraso y'igisore ati aha nawe urabizi hari gupfobya bigikomeje ngiye byantungura kubona nyuma y'imyaka 28 umuntu akerekana yuko jenoside ntayazi jenoside yabaye se ukabona nyine ari gupfobya social media ni kimwe mu hantu hacishwaho gupfobya cyane sinzi niba ugiyebona nk'ukubona nko kuri Facebook ibintu banditse nawe ukabyibazaho kumva umutima urakuriye kuba basuye umuntu umunyarwanda yabaye mu Rwanda hari n'amacano amwe namwe njya mbona tu nkituriza nkaryama super ku ruhande rwawe social media ubundi kuri gukoreshwa gute cyatuyirinde gute nibyo hari nkuko bivuze hari mu byukuri waranabyumvishije nejo bundi ijambo ry'umukuru w'igihugu cyacu harabagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka wa 1994 bakinidegembya kandi bakinidegembya muri ibyo bihugu bivuga ngo byo bitanga ubutabera kandi bigashaka nimwe na rimwe no kwigisha twebwe ubutabera ariko nk'uko yabisobanuye twebwe turi igihugu ki gito mu buso ariko ubutabera bwacu ni bunini kuko binagaragarira no muri kiriya gihano cy'urupfu twakuyeho kuko ibyo bihugu bimwe na rimwe byo igihano cy'urupfu kiracyariho cyangwa se kiriho ariko ikinababaza nuko bavuga ngo murwanye ibyaha kandi abakoze ibyaha bakabahishira abo rero ni ngombwa bandike kuko ntibakunze ibyiza dukora ni ngombwa bajye kuri social media ahubwo ibyo tugomba gukora natwe reka ducangamuke tubasubize kuko natwe ducangamuke tubasubize kuko natwe dukwiriye kubasubiza bo baranasubiza bihishahisha babundabunda batanagira niyo baba baraho gusa baraho akagenda akajya muri ntuza kuko bahabwa n'amamega y'ubusa interineti n'ubusa iyo za Burayi n'ahandi hose za Amerika ni uguhabwa just ibya furi akajya hariya akandika ariko ubwo ni indushyi ntariho aratuka ibyiza aravuga ibyiza Imana nayo ni nziza burya Imana kuko nayo irabahana baba baraho bazerera nk'umuyaga wabyumvishije ariko nitwe twanatwe tujye ducangamuka tubasubize twe nitwe tukwiriye no kubasubiza turi iwacu turatuje igihugu cyarubatswe leta y'ubumwe yubatse igihugu urumva abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane nabo uko bari barabasize bumvaga ko batazongera kuzuka cyangwa batazongera kuba abantu none nibaze barebe cyangwa se baranabibona rero nk'uko wari ubivuze abo mu Rwanda social media tuzikoreshe neza abapinga rero kuko buriya reka nkubwire nta muntu wabura niwe wabukora ibyiza nta muntu wabura umuhakanya cyangwa se utamwemera warabibonye ko na Yesu yaje ujye ukurikira amateka ya Yesu yaraje aravuga ati nje kubapfira cyambere araza aravuga ati ibimuga n'ibikire intumwa ze nizo yitagaho ariko umwe mu ntumwa ze niwe wavuyemo aramugambanira biriya rero buriya abo bahishwa cyangwa se abo bakoze ayo mahano hirya no hino iyo babundabunda iyo biruka byanze bikunze iyo babonye ibi byiza igihugu kigezeho iyo babonye ibi kandi ibyo byiza ntitunabyima bene wabo na bene wabo abavandimwe babo bashiki babo bande bene baraha turabisangira ariko bo bakumva gusa ko bagomba kutwanga gusa ukabana mu mazi utari ko se iriya leta y'ubumwe ko ari nziza ku Rwanda rumeze neza ku Rwanda rutengamaye ko abantu babanye neza urabibangira iki cyangwa se kuki utabikunda ati ndabanga gusa abo rero nibo bandika kuri social media waruvuze uti bapfobye jenoside abari tugomba kubasubiza natwe ntacyo baturusha bo ntibafite aho baba twe dufite igihugu urabyumva bo ntibafite aho baba twebwe dufite igihugu
kandi buryo kurusha igihugu abakurusha ubuzima urabyumva buryo umuntu akurusha igihugu abakurusha ubuzima akurusha icyubahiro akurusha agaciro ibyo rero nagira ngo mbivuge ngo ntabwo mbonereho no kuvuga hano ntabwo kwirinda kuvuga ari byo bisobanura yuko ushobora kurama hari nabirinda kuvuga ntazavuga kuri wende ejo byagira gutya reka mbabwire ushobora no kwanga kuvuga nka superman ajye kararupfuye kandi nge nkazamara imyaka ijana wewe mu gitondo ejo kandi ukurukuze ukabona nkubu ukabona nkiyo commentaire ukayibona nkupfo bya genocide ukamubona uyarapfo bya genocide ariko ufite telefone ukanga kumusubiza reka da nese namenya byaje gute ubuhe buryo kw'Imana iri kumwe natwe kw'Imana ishaka ubumwe ari bwo twimakaza ubumwe ari bwo dukorera abanyarwanda wabyumvishije reka rero natwe duhagurukire rimwe abo ngabo uvuze bandika kuri social media bapfo bya genocide yakorewe abatutsi natwe tubasubize duhangane nabo abuse muri mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda iyo abasore n'inkumi badahaguruka bakunda igihugu ngo bavuge bati reka twitange duce amacakubiri duce akarengane duce umuntu kurenganywa uburenganzira bwe ubu n'ubu ntituba tukiri iyo dusambaratitse nk'intwari umwe akajya avuga ngo mwene wacu abatanzania undi mwene wacu abiburundi na so wanyu utajya kumusura mwara muri iyo mpunzi ariko kubera wa mutima wo kuvuga ngo reka nkore niyo napfa ariko mfira ikintu kigaragara n'abatuvuyemo bose ari abatuviriyemo ku rugamba rwo kubohora igihugu ari n'abo twabuze kubera genocide yakorewe abatutsi bose mu by'ukuri ngewe mbatuye insinzi ya RPA kuko nibura ibyo byabayeho ariko nibura ingabo za RPA zegukana insinzi ubwo se iyo binabaho tukabura insinzi utwari we tumeze gute nibura byarabaye tubura abacu tubura amakamandazi nanone ku rugamba ariko atiristi turatsinda wabyumvishije turatsinda twegukana insinzi duhagarika ya miyoborere mibi ivaho cyubahiro natwe turacyisubiza abanyarwanda bose bisubiza icyubahiro buri munyarwanda agira icyubahiro cye uburenganzira bwa buri munyarwanda mu rwanda arabugira rero nibyo nakubwiraga ngo abantu banatinyuke bavuge pana kwifunga bavuge njya nkurikira ejobundi nabonye muri mu Burusiya bw'u Rwanda na Ukraine wabonye umukobwa wo mu misi wavuze ati ndafata imbunda ndwanira igihugu cyanjye misi umukobwa hari n'umukinnyi wa tennis wavuze ati narekeye no muri Ethiopia ntiwabonye cyagiye igihe abida ntuza aberi amya wa ministeri w'intebe barwana n'abandi ba Tigray uwirukanka wa wundi wirukanka mu atletisme wa wundi ukora atletisme yaravuze ati reka njye kurwanira igihugu cyanjye igihugu ahangaha rero hari abareba bakarebaho gutya ariko mureka ngo sinakwandika ngo tubasubize abo bapfobya genocide nk'uko wari ubivuze uvuze ikibazo cyiza cyane kuri social media tubasubize noneho bo baranandika batinya uzi kwandika utinya uri Burayi uri muri Amerika uri muri Aziya urandika utinya uvuga uti wenda we anareba yanasohoka atya akareba ngo agacunga ati ubu baramunyoherereje ubu ntibaje kumfata ntibanjyanye ariko uri mu gihugu turi comfortable this is our country this is our life ubu nibwo buzima bwacu igihugu cyacu nibwo buzima bwacu nyuma yaha nta bundi buzima niyo mpamvu nakubwiye ngo si ngombwa kubaho igihe kirekire cyangwa si ngombwa kurama nta cyumari y'abantu wabyumvishije kuko hari n'uvuga ati ariko se buriya muse mvuze bakandeba cyangwa se mvuze ejo ugasanga ndabizize hari abajya bavuga batyo batekereza batyo ushobora no kuzira ushobora no kugenda ugazitara imbere y'iwawe ukagwaho yego nta wamenya aho bizagana ngo reka nicecekere ngo bizagana iteka narakubwiye ngo umunyabitekerezo bibi apfa nk'uwifuza urumva umunyabitekerezo bibi buriya ni umuntu Imana ihana kuko iyo mba ndahangaha nigisha amacakubiri simba naramaze iki gihe cyose iyo leta y'ubumwe ibiri ahangaha yaraje ishaka guhora ntabwo imyaka 28 bishize abanyarwanda bamaze kongera kwiyumva ko uburenganzira bwa buri munyarwanda bose bufite
kandi narabikubwiye hakoreshejwe mbisubiremo n'ubu ngubu abantu nibabize hakoreshejwe amayeri abiri gusa kugira ngo Rwanda rubohorwe ingabo zarapiye zaje zifite amayeri ibihumbi bibiri hakoreshwa amayeri abiri ubu yeri rya gatatu niryo turimo kugenderaho muri stock harimo 1997 ubwo ayo mayeri azajya gushira hari gisitarashize ubwo rero nibatuze twubaka igihugu dufatanye mu bumwe abo bandika kuri jenoside rabo nkuko nakaho bapfuye jenoside nkuko wari ubivuze natwe tubasubize tureke kurebera gusa mwe ngo se ubusa urabona ndaguhura urugero urabona jewe jewe nkange gakumba Patrick supermanager urabona nkeneye kubaho kubaho imyaka iza ntacyo maze ye ubuze noneho ngiye kukubaza nakubwiye ngo iyo urukundo no gukunda igihugu abana batabigira muri 90 ngo wafati ya mbere wagize ngo ntibari bafite se ibindi bakoraga eh kuko ndaguha nk'urugero fata urugero nka president wacu ntubundi yari umuyobozi mukuru w'ingabo yari umusirikare mukuru ariko yataye ibyo ngiyo byo kuvuga ngo n'umusirikare mukuru mu mahanga aravuga ati ibyo ntacyo bimariye kuvuga ngo ndimo ndasavinga ikindi gihugu abanje bapfa abanje babayeho nabi nabagenzi be nabandi babuze ubuzima ba Fred warabyumvisha ba Leti Fred bari ya bose bari barabasirikare bakomeye bishaka ari kwihamera ayo bayo bashaka bari bwigumiriyo nubundi bagahabwa n'umushahara bakanabaho neza ariko baravuze bati se bimaze iki imiryango yacu twebwe bangahe batatu bane turiho neza ariko abanyarwanda hirya no hino nabari mu Rwanda bapfa ubuyobozi bubi buriho gukandamiza abanyarwanda buca mu macakubira abanyarwanda wabyumvishije rero no sacrifice no success wabyumvishije intsinzi twabonye tuyituye abo twabuze nibura twabuze abantu ariko intsinzi turayibona byari baragahinda noneho iyo tubura abantu n'intsinzi ntiboneke urakoze cyane yego supermanager turi kujya dusatira n'umusozo hari benshi bajya bibaza kuri background y'ubuzima bwawe uyangane kuba nkubaje ikintu kibazo ngiye kubwanje kubera abantu benshi bazi kuri inshuti yanjye bakunda bajya babimbaza mana uramujamasa umusirikare uramujamaha bimeze bite super muri background y'ubuzima bwawe hari ahantu wigeze guhurira n'igisirikare wabayeho umusirikare kano kanya uriwe kuko ndagira ngo ubundi nihagira nk'umuntu ushaka no kukumenya ubundi kano kanya wamwibwira gute ko wakuze gute wazamutse gute waje kugera mu Rwanda ryari dusangizeho murakoze cyane giye mu byukuri ntago nigeze mu musirikare nta nubwo nafata kumbunda kuva navaho mureke ko buri munyarwanda wese ubundi ni umusirikare utari umusirikare nabafite ikibazo kuko iki gihugu ubundi umutekano w'iki gihugu uri mu maboko ya buri munyarwanda niyo mpamvu ntabwo wabona n'urugero utambaye uniform udafite imbunda si ushinzwe kurinda umutekano w'iki gihugu gusa kuko iki gihugu cyubakiye ku kintu cyitwa hari indirimbo umuririmbyi yaririmbye ngo buri wese abijisho rya mugenzi we ndibaza rero ko igihugu gifite abaturage bagikunda nk'uko abanyarwanda bakunda u Rwanda barabibonye hakozwe statistike cyangwa hakozwe imibare igaragaza abaturage bishimira igihugu cyabo bishimira ubuyobozi bwabo muri Afurika no ku isi u Rwanda rwabaye urwa mbere byagaragaye ko abaturage buri ubuyobozi buriya umuyobozi wa mbere muri uru Rwanda cyangwa umuyobozi mbere ya byose ni umuturage umuturage uriya ujya ubona acaho agenda muturage kuko no muri speech za president kuzumve abwira abayobozi ati muha agaciro abaturage mukorera abaturage mwite ku baturage mukemura ibibazo by'abaturage muturage akugane kuko buriya mayor ntiyaba mayor hatari abaturage ministri ntiyaba ministri hatari abaturage kuko wowe uri mayor wenda uragenda mu modoka uri ministri uragenda mu modoka ariko sosi yabyo cyangwa se inkomoko yabyo si impamvu babiguhaye cyangwa se impamvu bagushinze uwo mwanya barakubwiye se ngo ukorere iki barakubwiye se ngo ukorere umuyaga ukorere umuturage umuturage rero burya ugiye kubishyira muri sense yindi niwe muyobozi neza ariko byumva rero jyewe ndi umuturage usanzwe byumve ariko ndi umuyobozi kuko umuturage mu Rwanda ni umuyobozi warabyumva icyo nkubwiye naho igisirikare cyo buri munyarwanda wese burya ni umusirikare kuko ibyo twaciyemo nk'uko wari ubivuze turi mu gihe cyo kwibuka amateka yabaye mu gihe nk'iki ngiki mwaka w'1994 amateka yabaye mu gihugu cyacu ni isomo rikomeye kuri buri munyarwanda kuba agomba kumenya ko umutekano w'iki gihugu uwo yabona ari we wese uhungabanya cyangwa se atifuriza u Rwanda ibyiza agomba kumurwanya rero ni muri ubwo buryo nawe uri umusirikare n'uriya kameramani wabura ni umusirikare
numudamu wa wari yugira umudamu numu girlfriend wawe basi numu girlfriend wawe burya numusirikare kukuta ari umusirikare byaba ari ikibazo buri munyarwanda wese numusirikare w'u Rwanda kere kutagikunda utagikunda ubwo numwanzi w'u Rwanda ubwo umwanzi w'u Rwanda nahagare nawe akaga kamubone turi gusoza genera ubutumwa abanyarwanda bumva ikinyarwanda aho yaba ari hose byago bitureba yaba ari mu imbere mu gihugu yaba ari hanze y'igihugu kure epfrya za Oceania za Botamini hose niki wamubwira kano kanya muri iki gihe turimo nyine kiba kitatworeye twibuka bacu baze genocide mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane yakorewe Abatutsi ikintu nabwira cyangwa se ubutumwa natanga dusoza tureke gupfobya genocide tureke gupfobya genocide kuko isi yose uyu munsi ni umunsi cyangwa se ibihe nk'ibi turimo ni igihe muri uru Rwanda Abatutsi bicwaga byaciye kuri televiziyo zose byaciye ku isi yose imivu yaruzuye akagera karuzura iki byose rero sinumva ukuntu umuntu ajya hari akavuga ngo ukumva aravuga ibintu bidasobanutse cyangwa ukumva arapfobya amateka yagaragaye ku isi yose abantu bose bayareba wabyumvishije twabuze inshuti n'abavandimwe twabuze bene wacu ariko nabikubwiye ntago gahunda ya rapi ari uguhora kuko niyo bashaka guhora ntago bari babinaniwe ntago rwose abantu bazanavuge wenda ngo urumva wa mugani nigeze kumva umwe yigeze gufungurwa avuye muri gereza aravuga ngo ni imiryango mpuzamahanga ngo ni komite ngo perezida arangiza aravuga ati ninde wakubwiye turabababarira umuntu amaze kugera hanze ngo ni igitutu ngo cya leta ngo ntabwo mubikoze ku bushake ngo ni imiryango mpuzamahanga ngo yabashyizeho igitutu umuntu aragufite agufite atya ashatse no kukuniga yakuniga yarangiza akabona n'ubundi nta wa mugani wa perezida tuwe ndari igihe tugerageza na gake umuntu afite ngo ture ko twagakoresha nako tugafashisha gafatanye natwe cyangwa se gafatanye n'ibindi bikorwa byubaka igihugu ture ko twagakoresha nako kubaka igihugu ariko tureke kubabyumvishije tureke rero gupfobya kuvuga ibintu bitafite akamaro twemere ko genocide yakorewe Abatutsi yarakozwe kandi yarapanzwe kandi yarateguwe rero ibi bihe ni ibihe bikomeye ariko nk'uko narimbi kubwiye turi kumwe na bene wacu turi kumwe n'abavandimwe bacu kandi u Rwanda ni rwiza kandi byabaye ntibizasubira urakoze Big Man super reka nkushimire cyane kandi nawe ukomeze kwihangana asante ndabasuhuje nongeye kubihanganisha cya kuba mama mpaye umwanya nk'uyu ngo ntange ibiganiro nk'ibi Big Man ndagushimira kandi ni ukuri ndihanganisha abavandimwe bacu kandi ntibizasubira ukundi Imana iri mu Rwanda murakoze cyane badukurikiye bakoze.